Yes, ngira ngo rekano nyira mwikaze yo kucyana ibiganiro byacu kuri Shine TV show gusuza wirere hose uri mu majyepfo y'amajyaruguru ibirasirazo y'uburengerazuba nawe uri mu mujyi wa Kigali mbanzi neza kunkurikiye gatanu kuri gatanu abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora nabo tubasuje kandi twizera ko bameze neza nabo tutanameze neza kandi wihangane biraza kuza kugenda neza dukomeza abantu bari Masisi dukomeza abantu bari Murenge tubwiye ni bakomere kandi bihangane aha turi ni ku ngoro y'ubutabera ukigo rwisumbuye rwa Nyarugenge wakibaza ngo muri iki gitondo cyo kwitariki 18 z'ukwezi kwa 11 2024 ahashyira mu gitondo cy'isaa 3:20 aha ngaha turi rero tukaba tuje mwiburana kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ry'umugabo Bishop yari umushumba wa Zerafat ngira ngo abenshi bari basanzwe bamuzi ku itariki 31 nibwo urukiko rw'ibanze rwa Kagarama rwategetse yuko umugabo afungurwa ni nyuma yuko yari yatawe muri yombi tubona itangazo rya nyakubahwa Dr. Bimurangira Thierry atumenyesha yuko uwo mugabo yatawe muri yombi akurikiranyweho ibyaha birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ndetse we n'umugore wiwe hakaza kuba icyaha cyo gukoresha amashusho y'urukozasoni kugira ngo bayakangishe umuntu n'ibikangisho muri rusange icyo ni icyaha yari yarezwemo nk'umufatanyacyaha nyuma y'uko icyo cyaha cyari cyakurikiranyweho umugore we hanyuma rero nyuma yo kubiburanaho bakabona impamvu zirimo zidakomeye ku buryo yaburana afunzwe urukiko rw'ibanze rwa Kagarama rwategetswe yuko agomba gufungurwa kugira ngo aburane ari hanze ushinde cyane ngo bwanyuzwe n'iyo myanzuro y'urukiko uhitamo kujurira icyo cyaha kugira ngo barebe ko bakongera kuburana niyo mpamvu turahangaha rero kugira ngo dukurikirane twese uko bigiye kugenda muramubona Bishop Harerimana Jean Bosco uko yinjiye muraza kugenda mubikurikirana hanyuma natwe tugiye kuba babera ndi kumwe na Okimu kugira ngo ntago turi buze kujya kure yo kubamenyera uko biri buze kugenda bikurikirana murakoze Misena na kwakira kwanze urakoze cyane Okimu uyu mugabo Harerimana Joseph urwego rw'ubugenzacyaha Ribu ruheruka kwemeza ko rwamutaye muri yombi ku itariki 11 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'2024 uyu mugabo yaje kuburana kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ndetse n'umugore we ku itariki kandebe iyariyo ku itariki 31 z'ukwezi kwa 10 nubundi muri uyu mwaka urukiko rwemeza ko Harerimana Bishop Harerimana Joseph ndetse n'umugore we bafungurwa by'agateganyo bagakurikirana bari hanze inkuru yadutunguye rero umugabo bita Bishop Harerimana Joseph n'umugore we ubushinjacyaha bwarajuriye ngira ngo bayitwibutse ahantu ko turi ahangaha ni ku ngoro y'ubutabera nyine ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge byanze bikunze byanze iyo mvije ko twamaze kujya ku rukiko rwisumbuye uhita wumva neza ko habayemo ubujurire ngo nyuma yo ku itariki 31 ubwo urukiko rwari rumaje rw'ibanze rwa Kagarama rwari rumaje gutegeka yuko Bishop Harerimana Jean Bosco ndetse n'umugore we bashobora gufungurwa bagajya hanze kubera ko bari ibyo bari bakurikiranye basanze hatarimo impamvu zikomeye zatuma bakurikiranwa bafunzwe ibyo byabaye ngira ngo tubaye twibutse abantu yuko habaye gutangwa ingwate y'inzu yari ihagaze miliyoni 60 yumva kugira ngo babashe kuburana bari hanze kandi twibukiranye neza ko Joseph n'umugore we ibyaha bari bakurikiranywa n'ibihe icya mbere hari harimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya icya kabiri hari harimo gukoresha ibikangisho ngira ngo hari harimo ibyerekeranye n'amafoto y'urukozasoni bakangisha umuntu bagombaga kubishyira hanze icyo cyaha cyaregwagaho umugore ariko Joseph akaza gukibamo umufatanyacyaha Bambe Jean Bosco akaza gukibamo umufatanyacyaha yumvishe ko nawe ka kantu impamvu iyo uvuze Harerimana abantu bahita bumva ko ari Joseph kubera yongwe yitwa Harerimana Joseph ari yasi yongwe hanyuma nyuma y'ibyo byaha byose ni ukuvuga ngo hari umukristo wasengeraga mu itorero rya Zerafat yaje gutanga ikirego ariko uwo mukristo yaje kugirwa ibanga kubera basabye turaza kugira cyane ko urubanza rwabaye no mu muhezo urubanza rwabaye mu muhezo bitewe n'uko ubushinjacyaha bwari bwasabye yuko kubera uburenganzira bw'umutangabuhamya utashakaga kumenyekana ngo ajye hanze ugasabye ko urubanza ruba mu muhezo baza kubyemera ndetse n'ababuranyi aribo ba Joseph baza kuza kubyemera bavuga ati nta kibazo ruze kuba mu muhezo ari nabyo byatumye uwatanze ikirego atarabashije kujya hanze ngo amenyekane kuko abantu benshi baba barimo kwibaza ngo ninde muntu watanze ikirego ntabwo bari babasha kumenya uwo muntu ngo yari yasabwe miliyoni 10 kugira asengerwe avurwe indwara azakira indwara yaramaranye igihe kirekire uwo muntu rero nyuma yo kubona yuko amanyanga yamukorewe cyangwa se amafaranga yasabwe ibyo bintu bitabayeho yahisemo kugana inzira z'ubutabera nibwo twagiye kuba tubona itangazo ry'umuvugizi wari bunyakubahwa Dr. Rwanamurangira Bitieri ashyize hanze itangazo yuko Bishop
Harerimana Jean Bosco ndetse n'umudamu we batawe muri yombi. Twese tuba turayagaye byanze bikunze urabizi ko twe dukunda byacitse gutyo. Nubwo umuntu atabura kuvuga ngo ibyo tuba dushigukiye ntago ari sawa cyane kuko twe tuba turimo kwishima kandi hari uwundi. Niko kazi kacu rega. Ariko nanone abantu batwumva kuko nicyo dukora. Gusa abantu nibakumve yuko tuba dushikajwe no kuza gukora izi inkuru zo kunkiko cyangwa se n'izindi inkuru rimwe na rimwe hari igihe tuba tugira ngo twa-updating abantu kugira ngo utaza no kuza kumva ibihuha bitandukanye n'ukuri nyirizina. Nibyo nari nkubwiye ko akazi kacu ari ukuba-updating. Yes. Ngira ngo nyuma y'iryo tabwa muri yombi nibwo urukiko dosiye yashyikirijwe ubushinjacyaha. Ubushinjacyaha bwagishyikirije ikirego urukiko Joseph Jean Bosco ajya kuburana. Yagiye kuburana bifungwa n'imfungurwa ry'agateganyo ariko urukiko ruza gutegeka yuko afungurwa. Yeah. Nyuma yo gutanga ingwate y'inzu yari ihagaze miliyoni 60 kandi babona ko ibyaha yarakurikiranwe n'ubundi nta kindi kintu ari buze kuba agiye kwica hanze naramuka afungurwa. Arafungurwa ariko twatubwiye muri iki gitondo nibwo twamenye yuko Harerimana Jean Bosco ubushinjacyaha bwajuririye icyemezo cyari cyafashwe n'urukiko. Akaba ariyo mpamvu uyu munsi wa none turanga kugira ngo tuze kuza gukurikirana urubanza nyirizina uko rugiye kugenda. Yego Bishop Harerimana Joseph amaze Harerimana Jean Bosco biraza kuducanga. Harerimana Jean Bosco Bishop Harerimana Jean Bosco amaze kugera hano ku rukiko mu myenda y'umukara n'agapfukamunwa n'ubundi nibyisubiyemo ni ibisanzwe tumuze mu myenda y'imikara n'agapfukamunwa ariko aje wenyine. Aje wenyine sinzi niba umudamu yahageze mbere cyangwa se umudamu wenda ari buze kuza nyuma. Twebwe icyo twadukoze ari kugira twari kwa-updating abantu byanze bikunze urumva niba tumubonye ahangaha turi ku rukiko nicyo cyari cyatuzinduye twari twaje tuje kumureba kandi ntago yahungaga kamera ntiyagiraga gute ariko urumva uko byagenda kose niba ubushinjacyaha bwarajuriye icyemezo cyari cyafashwe n'urukiko byanze bikunze n'umugore agomba kuza kuko mu kujurira ntago bajuririye Harerimana Joseph Jean Bosco wenyine bajuririye Harerimana Jean Bosco ndetse n'umugore we ku cyaha bari bakurikiranwa. Yego. Hanyuma rero ikindi kintu kijya kiranga ku umunsi wo kuburana wa Bishop Harerimana Joseph Jean Bosco n'umugore wiwe ku ngoro iyo ariyo yose yaburaniyeho tuhabona abakristo benshi cyane ku buryo buri muntu wese ashobora kwibaza ati ni iki cyabaye hariya. Uyu munsi ntago bisa nkabyo cyangwa se wenda nuko urubanza rutaratangira twitege iki kuri uyu munsi aba bakristo barongera bagaruka. Ikintu kimwe cyabayeho ibintu byabaye nk'ibitunguranye usibye no kuvuga ngo ni abakristo nawe ngo n'abanyamakuru bo ubwabo. Uyu munsi byatunguranye ko abanyamakuru ntibabashije kuboneka ku bwinshi kubera iki ntago babimenye. Ubushinjacyaha ahantu bitandukaniye twebwe na rubanda basanzwe nuvuga ngo ubwo niba bujuririye ikintu ntabwo uri buze gutanga itangazo ngo twebwe twajuririye Joseph ngo nimuze murebe niba Jean Bosco plutôt niba Jean Bosco nawe yarafashe yamara kubona dosiye n'abavoka biwe bakabigira ibanga nawe bashakiye ko twese tubimenya. Niyo mpamvu ubona abantu benshi batabimenya ntabwo ubushinjacyaha niba bukujuririye buri buze kuza gutanga itangazo ngo twajuririye ngo Jean Bosco ngo b'abanyamakuru nimwongere muhurure. Twebwe buri mpamvu twari twahuruye nukuvuga ngo murangira bitseri umuvugizi wari bakimara gutangaza yataye muri yombi Harerimana Jean Bosco twese twahise tubimenye kandi urumva ni inshingano ze n'akazi kiwe no kujya mu natwe tubimenye. Ariko uyu munsi wa none kuba abanyamakuru bataza cyangwa se abandi bantu batabimenya ntabwo ubushinjacyaha wigeze gutanga itangazo ngo uvuge ngo twajiririye ngo Jean Bosco sibyo. Ari niyo mpamvu kugira ngo ubimenye bisaba nyine ko ugomba kugukura amakuru ahantu hahambaye. Urabyumva neza iyo umaze kumenya rero ugatera kamera nta kibazo kiba kirimo biba byemewe. Twibukiranye ikintu kimwe mu byaha Joseph Jean Bosco arimo gukurikiranwaho. Joseph araza kutubana. Joseph atwihanganiye twamwibasiye pe nanjye nitwa Joseph ubwo abona ari njyewe. Urabyumva abarokore ariko ndabona batangiye kuza abarokore nyine ubwo bitangiye kugenda bimenyekana batangiye kugenda babimenya batangiye kugenda bakimwoma namukanyiraza kubona n'abandi banyamakuru nabo baramaje kugenda basesekara uko byagenda kose mu byakurikiranyweho ikintu cyo kwihesha icyundi hakoreshejwe uburiganya twari gusangira ngo niba nibuka neza itegeko riteganya ko ashobora gufungwa hagati y'imyaka ibiri ariko itarenze itanu. Ubwo biba ibigomba kuba bibiri cyangwa bitanu cyangwa n'itatu cyangwa ine birashoboka ndetse n'ihazabu niba nibuka neza ni miliyoni ebyiri kugera kuri niba resha tugera kuri eshanu ntabwo nibuka neza itegeko ukuntu rivuga uwa byo wese yavuga cyangwa se yaza kuza kurisoma akareba icyo kintu cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya hanyuma kuri kiriya cyo gukangisha amafoto y'urukozasoni n'ibiki byose ni kuva ku mwaka umwe
nabwo nibuka iryo tegeko ryo ndaza kuza kurireba neza menye ngo ni kuri ariko ihazabo yo ni kuva ku 100,000 kugera ku 300,000 yego byumva neza nekereza ko ari yo mpamvu Joseph kuba yagaruka anga ubushinja cyane yo bwarabonye ibindi bimenyeso mpamye yako buri ubushinja cyabo kujuririye mon cher ndabikubwiye ubushinja cyabo kujuririye amahirwe bari make cyane kongera kubucika eh uri ubushinja cyabo kujuririye amahirwe bari ko ari byo reba pense kuko urumva ko no kuvuga ngo kugira ngo bukujurire hari ibindi bimenyeso byabonetse baba bazanye ibindi bimenyeso nizere ko bataba bagiye gusubira muri bya bindi ba bya bindi baba baramaje kubitsindwa ariko impamvu baba bajuriye hari igihe usanga hari ingingo zirengagijwe bakabagaragaza buryo ki izo ngingo ari zirengagijwe ndetse bakabazana n'ibindi bimenyeso byiyongeraho bituma bashobora kuba bagushyiramo aho ngaho so reka twifurize Jean Bosco amahirwe mu kuburana kwiwe tuvuge ngo twese icyo twifuza ndetse nazirafata muri rusange bose uko bifuza yuko yataha yego nta numwe uba wifuza ko undi muntu yafungwa gusa nubwo nanone burya iyo umuntu yakoze icyaha bagomba kukiryozwa uko byagenda kose yego Sasa muvu reka tutarambiranye tujye mu rubanza niba rutashyizwe mu muhezo turebe tumenye ngo ni iki kijya mbere twumve niba hari n'ibimenyetso bishya byiyongereyemo twumve icyo kigiye kuburanwaho kirenze icyo twumvishe mu rubanza Bishop aheruka gutsinda yes ngira ngo reka tureke abantu hanga tubabwire natwe n'icyo kintu tuba tubereyeho tubaza kugenda tubamenyera ngo urukiko baburanye gute uko bagiye baburana byose mu kanya nyuma y'uko urubanza rurangiye turaza kuza hangaha tuze kuza kubamenyesha iburana uko ryagenze kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo bya Jean Bosco nk'uko bigaragara yuko ubushinjacyaha bwari bwabashije kujurira icyemezo cyari cyafashwe n'urukiko rw'ibanze rwa Kagarama yes ni muvunyi ndagushimiye amazina yanjye ni Okim turaje mu kanya